Mwijoro ryo kuri iki cyumweru nibwo umusore n'inkumi bari bararanye muri no Sunrise Bar iherereye Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara. Gusa abakozi bakora muri aya maroji ngo baje gutungurwa mu gitondo ngo babyutse bagasanga aho uyu musore ndetse n'iyi nkumi bari bararanye ngo harafunze, ngo bashaka gufungura bikanga, ariko ngo aho bageragereje hose ngo bageramo imbere bagasanga ngo uyu mukobwa yitabye Imana ngo umugabo we ngo yirutse. BTN TV ubwo yageraga muri iroji, abakozi bayo bose bihinze bariruka banga kuganiriza itangazamakuru. Gusa twegeye hanze gake mu bamenye amakuru igihe ibi byabaga, batangarije BTN TV ko nabo babyutse mu gitondo hasaga saa 12 bagasanga aya mahano yagwiriye iroji. Senzi ubwo wenda wasanga yarara kumwe n'umugagura akaba yamwambuye kose ngeze byose ndese bavuga nyine ko yapfiriye ahangaha. Ariko nako mvise nyine bavuga ko yarari kumwe n'umugabo hano ngaha, ariko ngo niba yabacitse simbizi nakwa mugore. Mvise nyine ngo hano nyine hapfiriye ngo umugore yari yazanye n'umugabo ngo bararanye nyine ngo babyuka babona yapfuye umugabo yatorotse. Oya ngo yari yagiye aho nyine umurambo wawe utwaye. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Kalisa Jean Suveri we yatangarije BTN TV ku murongo wa telefone ko iby'iki kibazo koko baje kukimenya ndetse bakanagera ahangaha byari byabereye bagasanga koko iki kibazo cyabaye. Gusa uyu nyakwigendera agahita atwarwa n'inzego z'umutekano mu gihe uyu musore we ngo bari bararanye ngo yahise atoroka kugeza n'ubu ngubu akaba agishakishwa. Ndabona ko yoga nyine habonetsemo umuntu witabye Imana. Icyambere iyo tubonye amakuru nyine no kwihutira kugera aho ikibazo cyabereye gakinamitse ibyo ari byo bagaragaye nyine ko twabonye uno mudamu mu by'ukuri witabye Imana murango wagaragaye. Yego. Cyakabiri nuko twemeje inzego nyine zishinzwe gukora iperereza zifite ubuhanga mu iperereza kuyazagire zikurikirane zimenye ko byagenze ndetse zinakurikirane uwaba yabigizemo uruhare. So ntabwo ari aho twumva nyine yabikoze araciye arafunga arigendera cyangwa byamenyekanye ariko abakozi bagiyemo mu gitondo bajya kureba umuntu warayemo baramubura basanga harakinze bakinguye basanga umuntu nyine wapfiriyemo. Sibwo bwa mbere kandi humvikanye inkuru y'umukobwa upfiriye muri roji, bisaba ko banyiri maroji bagomba kuzajya bagenzura aba bakobwa ndetse n'aba bahungu baba bararanye muri aya maroji kugira ngo babe bakumira izi mpfu zikomeza kugenda zigaragara mu maroji amwe n'amwe. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Uyu ni Shinano Alphonsine utuye mu murenge wa Nyakabanda akagari ka Nyakabanda ya kabiri umudugudu wa Buhoro. Avuga ko nyuma yaho umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda bakoresheje inama akabasaba ko ngo bagomba gukora amasuku ku nzu zabo ndetse ngo hakaba hasa neza, ngo yaje kubona abagira neza bamuhereza amabati ngo agomba gusimbuza amabati yarashaje yari afite hano iwe, cyane ko ngo yavirwaga ngo gusa ngo nyuma yo kumara ngo kubikora ngo umuyobozi bw'umudugudu ngo bwitwaje ngo abanyerondo ngo baje bakamubwira ko ngo ibi byose ngo bagiye kubihirika ngo aho na mudugudu yamubwiraga ngo amwegere bavugane ngo ubwo yashakaga kumubwira ko ngo agomba kumuha akantu ngo kugira ngo ibi ngibi bihagarare. Njyewe ndimo gukora isuku yo gusimbura amabati ashaje avirirana kugira ngo nshyireho amabati mashyashya. Njyewe nagira amahirwe n'abantu banyihera Imana barambwira ngo turagutorera amabati mashyashya naho duhereze aya ngaya ashaje. Kwa ayo mabati mashyashya uzaza utuhereze 2000 gusa ku ibati n'abakozi tujye kuyazana tutatangira kubikora. Ndimo kubikora ngiye kubona mbona mudugudu waraje ugomba guhagarara ambwira mudugudu ni igiki nakoze. Ubyo nirinze no kuvuga ngo ndakuraho ibiti bishaje nagiye mbiyunganirizaho imbaho aravuga ngo urahagara ndambwira nibishoboka ari uko kugarara ndemera nanjye nyurire ku mabati nanjye nsakare iyo nzu njyenyine abafundi numara kubirukana byabaye impaka zikomeye mudugudu akazambwira muhegere navuga sinkwegera utaza kuvuga ngo nagukubise reka ni muhunge ndamuhunga agenda nkurikirana
jenda munga mkwepera munani muma koridoro. Uyu muturage agomeza avuga ko ubwo ngo yagakwiye gushimirwa cyane ko ngo yakoze amasuku ngo nta n'ikindi kintu yigeze akora kunzuretse gukura ibati rimwe ashyira irindi ngo kugira ngo ubuyobozi bw'uyu mudugudu ngo bukomeze kugenda ngo bumutera hejuru ndetse bumwaka we ibyo yita ruswa. Yewe nifuza ko nanjye bamereza uburenganzira ngo abandi nkazanjya gusaba icyangombwa nibiri ko bandusha nange nje bakakimereza kuko simbuza ubushobozi bwo gukora ibikorwa by'isuku. Nk'umwe mu baturage kandi bari bari muri aka gace nabayemeje ko ngo uyu muyobozi w'umudugudu ngo ibyo ashaka gukora ari amakosa ngo cyane ko ngo uyu mudamu ngo ari gukora amasuku ngo ahubwo ngo atari kubaka ngo kandi ubuyobozi bw'uyu mudugudu ngo bukomeza kugenda ngo bukora amanyanga agiye atandukanye kandi leta idutegeka gukora isuku. Urabona nk'umukecuru yashaka gukora isuku amabati yavaga bapanga ibavirwa noneho mamutomo we abona amabati macyashya babavandimwe bari bamufashishije abantu bose bavirwaga kuko yamburaga mu minsi ishize haravaga cyane ku buryo byari biteye abantu bose bavirwa noneho akoze isuku akorera abantu isuku shefu umudugudu araza bavuga ngo niwamanuke nibwo abaturage bose bahuruwaga baravuga bati ibintu ntibikibuka leta iratwigisha gukora amasuku iradutegeka gukora amasuku ngo umuntu aho ari akore isuku noneho shefu umudugudu akaba ari ubangamira abantu. Gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyakabanda we yatangarije BTN TV ko ubuyobozi bw'umudugudu ndetse n'ubw'akagari butemerewe kuba bwasenyera umuturage ngo bityo rero iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana. Ubwo BTN TV yageraga muri aka gace yasanze uyu mudugudu ndetse n'abanyerondo bagihari gusa ntabwo twamenye ahantu bahise bacya kuko bahise bahunga ndetse na nomero zabo tugerageje kuzihamagara ntitwazibona. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu bana ngo kuba bakunda ababyeyi babo baba mama ngo ni kimwe mu bituma bamwe mu bagabo ngo bahohoterwa n'abagore babo ngo cyane ko abana babo baba bashyigikiye ba mama babo ngo bityo ngo umugore yagirane ikibazo n'umugabo ngo n'abana bakaboneraho ngo bakabakubita. Urugero ni nk'urw'uyu mugabo yavuye imuhanga we avuga ko yahukanye ngo gusa ngo byagizwemo uruhare ngo n'abana ngo yabyaranye n'uyu mudamu. Ubwo bwambe ngiye gupagasa amafaranga n'inkubita nimba nambonye nka 30 naha nzafata imodoka hariya ngende ningerayo twegereye umuhanda impagariki ngende nkomanga muri aho ubone numva yitabye ati hehe nzacugura nyine ubwo ndyumeho nta munyuzi kwa ibyo ndi kukubwira nti nese ubu tuvuge ko nta bagore bariho babyaranye n'abandi bagabo kandi abo bana bakaba bari muri urwo rugo kandi ukanabibe ukaba ubizi ukaba ariko ku twabasha no kurwigira ngo uburyo uti umwana nava aha ngaha mu rugo rwanjye iyo mpamvu rwose ugomba ibyo bintu byarateye biriho usha basi ibya cyane kubera iki nta mwana wanganye umwana we ari wese nta mwana wanganye niyo baguharanye kukwirukana intego n'ubundi baba bayifite uretse ko batagaraga ntabwo bagaragara kuri wowe ariko noneho bashyigikira nyina akaregera kuruta ko ugasanga afite amakare kubera ba bana bo ku mpande. Bamwe mu bagabo kandi bemeza ko abana babo ngo baba bakunda ba mama babo kurusha abagabo ngo cyane ko abagabo ngo hari igihe baba bagiye gupagasa ngo ntibabone umwanya wo kuba baganiriza abana babo ngo ariho bihera bakunda ba mama babo kurusha ngo abagabo. Hari igihe burya ahenshi abadamu nibo bakunze kugira uruhare ku bana ariko nanone iyo bishyizemo ikintu bashobora kwangisha papa wiwe. Ibyo byo ni ibintu bimenyerewe abana b'iki gihe bakunda ba nyina ntabwo bakunda ba se. Ababyeyi urabona ko ari n'ingo nyinshi abana benshi bakunda ko ari kumwe na nyina cyane kuko nyina we atajya nashaka gukangara umwana ibyo akoze byose barabyemera. Bamwe mu bana kandi baganiriye na BTN TV nabo badashidikanya bemereye BTN TV ko bakunda ba mama babo kurusha ba papa babo. Hagati ya mama na papa nkunda mama, mama niwe wamfashaga mu buzima bwose. Impamvu nyine ni uko umubyeyi nyine w'umumama hari byinshi amariye umwana mutoya nyine wenda nk'umukobwa cyangwa umuhungu.
nyine aba papa bo impamvu aba papa aba bari mu kazi kenshi kandi akenshi ugasanga nyine umwana aba yegeranye na mama wiwe akenshi kuko mama we hari jyawa yicaye hano nyine mu rugo bari kuganira. Ku ruhande rw'ababyeyi baba mama nabo bemeza ko ngo abana babo kubera ko babahora hafi ngo ikibazo bababwiye bakaba babasha kugikemura ngo byoroshye ngo ariyo mpamvu ituma ngo ababyeyi baba mama ngo bakundwa ngo n'abana babo umwana ko akunda nyina sinago ari kwakunda se buriya w'umuhungu ya ntago yisanzura abana benshi burya bisanzura kuri nyina. Ibi kandi bisaba ko ababyeyi baba papa ngo bazajya begera ngo abana babo mu gihe bavuye ku kazi ngo bakaba babaganiriza kugira ngo urukundo rw'umubyeyi ndetse n'umwana ngo rugomeze kwiyongera ngo uko bitagenze bityo n'ubundi iki kibazo cyazakomeza kugenda gifata indi ntera. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.